Byoroshye, ndabona isa nabi. Kanjye mu cyayi gatoya, ndaje, ntimuhubuke. Sibyo, ngira vuba. Ubujije hari igihe watuma byanga. Gira vuba ujyeyo. Ntabwo Umusamariya. byakwanga we. Yo, None se? Man, ni neza kabisa. Fresh kabisa hose. Yaciye n'iminsi, man. Nanjye ubu ngubu mba ndimo ndareba ibyo ari byo hano. Ku mashini? Mm. Eh wana, kabisa ntabwo biba byoroshye. Kureba ibyo ari byo kabisa, gake gake. Abantu barajya Naninywera Super Commando. Super Commando. Ndi kunywa Super Commando, mwana. Energy iba ikenewe mu mubiri. Eh? Energy iba ikenewe mu mubiri byatari. Ewana, Gogo nanjye ni umushuti wanjye, tumaze iminsi Eh, ubwo duhararanye. Ntari biryo, ariko n'umwana mwiza. Tumaze iminsi duhararanye gake gake. Eh, ni agahararo se? We navuze tumaze iminsi duhararanye. Eh. Eh, ntari birenze ariko. Guhararana ni ukumenyana n'umuntu vuba. Harya ni gute kugira ngo pano zizamuke ari ebyiri kureba bikora gute? Kugira ngo? Oya, ako kantu ko guharara ko atari kazima. We, abantu bamenyanye vuba mu Kirundi bavuga Jackson, guharara. Buza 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 buza, mwene data. Sha, nta nanjye birantunguye. Isimbi. Abe. Kumenyana vuba mu Kirundi bavuga guharara. Tumaze Oh. muba mumenyanye vuba, ntabwo wari ubizi? Ntabwo nari mbizi. Nongera abaye imyaka yose i Burundi, mu Kirundi iyo umenye n'umuntu uva muhararanye niko babyita, ariko mu Kinyarwanda numvise bivugika nabi. Tanzania. Ego. Eh, wabibona. Ntago nari ndi maso. Simbi ni muzima cyane. Isimbi, respect sana sana rata. Nta buzima, ni ukwiyandayanda, nta birenze. Isimba neretse ku muziki aka kanya. Ubaye iki se, man, urahiye? Hmm? Bawita umuziki uwo nguwo, 1000 bacyita umuziki. Eh. Mm. Yakoze kabisa. Ewa. Simbi. Hahise hasa neza kabisa. Thank you, thank you. Ikibazo si kari wasigaye ku mibare mitoya. Oya, ndababujije, izo soni sinjya nzikozwa. Thank you, thank you. Ndababujije kabisa. Eh, Nyakso. Yo, Barambwiye ngo nkumanure. Nanjye ndi kubibona, manura ndongera nzamuke. Bigenze bite? Yazamuye ikirahure ariko Yerekanye arahita iriya nzoga, niyo mpamvu. Eh, thank you, thank you. Gobi yose urayitsinze. Thank you. Simba ubundi ni umuntu wanjye cyane. Ese isi Karame. Uzi ko natanze ku nagiye gushaka intare ngasanga igoranye cyane, ntabwo mahanga kubona nari mfite. Yego mana yanjye, ndakubwiye. Intare Ntabwo banza ari ntabwo ukubaza igondерwa na buri, ntabwo igondwa na buri wese, mwana wa mama gituza. Nabonye bisaba kuraguza. Intare n'akasamutwe bisaba kujya kwa mama Fina, bisaba kujya kwa mama Fina muri Uganda. Ese mu mafi na ninde? Hari sirenge ndi kumva kuri TikTok ugasanga birasaba kubaza abakuru. Eh, Nta ni mama, umurozi wemewe muri Uganda. Jackson, Yambaye. Mama Fina ntabwo umuzi. Nyakso bari kukumanura kubera ariko Nusubizaho ikirahure uri barongera kwerekana icyo bagukureho. kirahure. Ntago nongera. Asha Jackson, maze iminsi tu uri mugenzi wanjye nawe baradwibagiwe, ni ukuri. Ariko ubundi ikirahure nta kibazo cyabaga giteye, kereka icupa. Ikirahure rero ngo nicyo gisigaye gitera ikibazo. Ni ibisazi. Ariko se ubundi bashingira ku cyo bavuga ko ibintu bitemewe, mana? Nabo baragoranye, ariko ku rundi Ariko ruhande nuko ataba ari business. Rwose abantu bari aha 90 na bangahe, niko se nshuti zanjye murimo murareba abantu nk'abareba ibirahure, bimeze bite? Mukandeho kabisa, mukandeho. Rebera nawe bari kureba katuni. Oh my God. Ariko ubanza aba top gifter banjye bataraza, kanongeye mbasharinge. None akagiye uri mu rugo? Nibereye stay kabisa. Ampaye inka. Ayo mabara se yahaje ryari mwana, ko ntayazi? Narashushanyije urukuta rwose, ndagenda ndashushanya nshyiraho igishinwa. Burya bwose uzi gushushanya? Kiriya gishinwa uri kubona rero gisobanura amahoro. Gisobanura amahoro. Iyi gisobanura amahoro pe. Ni ukuvuga ngo mu gihe ibintu byagoranye ndeba kiriya Ariko gishushanyo. Ishimwe muri kuzi. Mugire abantu mugenda muboroka abantu. Bigenze bite? Regis, angire moderator ho gatoya. Bigenze bite se? Gira. Nugira moderator zuza arabamara. Bigenze bite rero, mumbwire. Bari hasi mu bishanga 91, nta kintu bari buze kudufasha. Mutapinge kugira ngo ino warning iveho. Bagomeje gutanga warning cyane. Uwitwa Mutapinge. Ero Ya. ngo Ndimo. ashaka kuguha amayero 100, arayaguha gute, Jackson? Uwuhe? Witwa Eyo. Ya. Eyo. Ashaka TV. Mwoherereze nimero yawe. Hanyuma rero reka mbabwire, mutapinge abashu, mutapinge hahiye. Thank you, thank you. Reka dutapinge ino warning iveho. Ariko ya no, iyo uzamuka ntunkandeho mwana wanjye, ushaka iki kwera? Ni iki kiba kikuzamuye hano? Nakubuze ariko. Wambuze kandi undeba. Aiga. No, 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 no. None se Ntugakore ayo none se makosa. Simbi we. Abe. Siko numvaga umaze kugera nko kuri level ya 35 kubera gift utanga kugera 8. Byaranze, byageze kuri 29, biribana, biragenda birizirika. Ndavuga nti: "Se mana, iyi TikTok iragira ngo izadusubize muri Afurika n'amaguru tutagiye n'indege." Urava rero harahiye. Ajemo igikeri. Noneho Nta ukuntu birenze. ukuntu Noneho noneho ikibabaje ukuntu abantu nawe baba muri Amerika, Afurika bayifata bakayigira igihugu kimwe. Umva, kikoroshye ntibyoroshya, ntabwo ubikomeza. Iyo ubikomeje uhita uba uwo hasi mu nda y'isi. Bamwita Sumana, arazirenze, eh. Komera, Nyagiso. Suma, bimeze bite? Meze neza. Wowe umeze ute se? Urebye nta ribi, niyo byanze urasunika muntu wanjye. Ako kantu kari Ni njyewe gashyashya. uziretse cyangwa ni wowe uziretse? Twese. Wa mugana, ariko uzi ko nanjye naziretse, ntabwo nari narebye. Ngo niyo byanze urasunika. Niyo Urasunika. byanze urasunika da, ariko bya Umunezero wasunika gute wayo. byanze? Wasunika gute byanze? Ni ukuvuga ngo iyo byanze ku neza ukoresha imbaraga. Ibintu byo uragerageza mu buryo bwose bushoboka. Kabisa. Icyakora byo da. Guys, mukande ku bantu, mukande ku bantu ubundi kugira tumenye ibyo ari byo, ibintu bigende neza, mukandeho kabisa. Isimbi, urakoze Nibatapinge cyane. n'iyi warning iveho. Icyakora byo Isimbi kuba ari kuri 28 n'icyenda bitoni, numvaga ageze nko kuri 35 pe. Oh. Njyewe nari nzi ko yageze nko kuri 30, ariko zino level nini ziba zigoye. Yindagiye. Zigoye kabisa, bisaba kuza kuri TikTok cyane. Kuko ahantu hose ndahagera ngasanga yatanze gift kandi nini. Simba atanga gift. Ariko nkabona Simba ataraza. atanga gift, nawe ndamuzi. Nyikinisha amagame, yari afite umugifta wazaga agahita asoza, wabishyaga game ushaho igitangira. Agahita ayisoza. Nibagiwe ukuntu yitwa. Ariko nawe ni muzima Utarabona cyane. imisoro myinshi ihagije, erega gutyo uba utarazibona. Oya. Wari uzi ko Ngo ngwiki? iyo haje umuntu agahita atsindira umuntu Ntungura umwe kabisa, ngo Costa ninde? nta kintu aba arakuramo. Oya sha, turiya tugame wakoraga twari sawa nyakso, uzongere dukore. Ariko Nzazigarura mwe dukore. mukusanya gift. Thank you, mami. Mwaramutse hano. Hey, ndakubujije, ugeze aho ute? Wese ko wahageze, mbabarira, ndakwinginze. Umeze neza? Sha, uretse ko aribwo mbyutse. Ego, kuki wakererewe nkanjye? Thank you, Simbi. Sha nakererewe sha, sitwe naryamye ntinze. Yampaye nka manigani. Isimbi, uzi ko nari mbonye iyo manigani igiye hano? Arikuyobeyeho mwana aba. Ni ukuri kose yarinyobeye. Ubuse nta kuntu wareba ko nanjye yambera? Uwo nguwo waruje niwe bwo yaritegereje, ngenda arumiwe. Aisha, gerageza ushake ukuntu umura muri kiriya kimwaro rwose, ntabwo biba byoroshye. Sha Isimbi we, ngiyemo akadeni. Harya ubwo Ugiyemo ideni cyangwa uranyishyuye? Cyangwa urigiyemo? Ndigiyemo cyangwa ndi kwishyura? Urishyuye sha, bihuriyemo ahubwo, ariko ntabwo birahuriramo neza. Umeze neza ariko mama? Meze neza shu. Aba basani bacu se ngo uri kubareba gute? Musamariya boss wanjye namubonye, Tide turaziranye n'inshuti yanjye. Aisha, ariko turaburanye. Tide arabeshya sha umwana. Ay, nyamara kandi biriseriye kwa kuntu. Ida aba yatuje mwana, bari kuyarya atuje acecetse. Yano nawe ndamuzi. Mbese ntabwo Yano Dadi, bimeze bite? Umuririmbyi. Ni sawa, umeze ute se wowe? Ni sawa. Urakomeye? Bimeze neza. Tugukumbuye. Thank you, Simbi. Thank you, Simbi. Ariko Aisha ashobora kuba afite network nkeya. Iyi njyewe ntabwo Simbi. rero telefone yanjye iyo atari wifi ntabwo bikunda, sinzi impamvu. Byagenze bite? Iyo atari wifi ntabwo bikunda? Iyo network za amayinite yanjye ntabwo bikora. Gusa ni ukubera iki? Ndabizi. Kuko ndabona hariho umutuku. Ii, niko mba meze kabisa buri gihe. Tapu zanyu ziracyari nkeya nkeya cyane. Akagenda. Mukande mukande. Kandi pano ya Regisi nibwo akiyigira gute, nibwo akihostinga, mugerageze mutapinge. Gerageze mukande kabisa. Reka dutapinge, reka nze nshyireho n'abakarani bamfasha gutapinga. Abakarani se ubwo ntibakanda fone ikameneka n'abatifu? Abakarani. Bakanda cyane. Kanze mpamagara abakarani bamfashe gutapinga. Abakarani bo ku kwezi? Mfite abakarani nishyura ku kwezi bagatapinga ku ma TikTok yose. Niko kazi nabangarije, nabavanye mu Burya cyaro. ni gute Mbabwira bashyiraho moderator? Moderator se simbona ari nyagiso. Ukanda ku muntu ushaka kumugiriraho, ugakanda ku tudomo dutatu twa turi ku ruhande, ukuzuza utuntu turi hasi tw'icyatsi udufunze. Nyakose niba wari uri mu kazi ntabwo ndi kubibona. Njye Njye ntabwo mbona. wapi, njye ntabwo ndi moderator ni wawe mwana. Nanjye ndi kwibaza nk'ahantu yanababikuye. Nyagiso ariko nabonye ari moderator. Njyewe se? Nyagiso ni moderator, kereka nimba mutakora ariko ni Kangerageze manura Sumani turebe. Nyaboneka gerageza kuri uyu muntu twegeranye. Ntabwo ndi moderator, ntabwo ariko moderator nabonye wagira ngo iyo bimaze igihe bivaho man. Oya, ahubwo hari igihe wagiye mu cyayi, wagiye cyangwa kureba undi muntu, bidakora. Ngo babishyiraho. Ariko bibaho na rimwe na rimwe. Ukanda kuri uwo muntu ushaka kugira moderator, warangiza ukareba utudomo dutatu tuba turi ku ruhande, ukadukandaho kuzuza ugafungura utuboro tuba duhari tw'icyatsi udufunze. Nta budomo butatu ngiye bajya bampa hano, ntabwo ndi kubona. Uratubona ku Ntabwo ruhande man. bibaho, tubaho. Kanda kuri uwo muntu Ushaka ukanda. Ninde ushaka kugira moderator? Anyone, ni uko mbona ntawe mfite ko ndamutse mvuye. Njye reka nandike ubundi unkandeho. Ngaho kanda kuri ako gafoto kanjye. Ego. Urahita ubona utudomo dutatu. Ndi kubibona kuri moderator man Nyagiso. Abantu bose ni bagize moderator. Ntuse ko ntari kumanura.